iyo biza kuba skincare zihenze arizo zitanga umusaruro gusa, naho izihendutse zidatanga umusaruro, abakire bari kuba bafite uruhu rwiza naho abakene bari kuba uruhu rwabo rwarananiranye. Ariko siko biri, rimwe ushobora kuzabona umuntu afite amafaranga ariko yaragerageje buri kimwe byaranze, naho usanga wa muntu n'amafaranga kuyabona ari ikibazo, usanga ari ufite uruhu rwiza. Mu kanya reka tuze turebe impamvu skincare product ahenze rimwe na rimwe adatanga umusaruro. In a world where beauty's prized, Yakwel is here, we've got the guide. For skin so radiant, pure and bright, we'll be your partner day and night. Ubundi ni iki kigena ko amavuta azaguha umusaruro? Icya mbere ni formule, uburyo ayo mavuta yakozwemo, stability ayo mavuta afite. Ese ayo mavuta iyo ahuye n'urumuri ahita yangirika? Ese aba expired mu gihe kingana gute? Urugero nk'amavitamini C amwe namwe ushobora kuyafungura, ukiyifungura ikahita itakaza umwimerere. None ikindi, skin type yawe, ayo mavuta ajyanye n'urwo ruhu rwawe. Ikindi kizatuma amavuta aguha umusaruro ni consistency, uburyo uhozaho, uburyo ukoramo skin care, uburyo wiyitaho, nabyo biri mu bintu bizagufasha kuba amavuta yawe yaguha umusaruro. Nanone ikindi kizaguha umusaruro ni barrier yawe. Barrier yawe ifite ubudahangarwa, kuko barrier yawe igena niba amavuta azagukorera cyangwa atazagukorera. Iyo utari wasana barrier, utari wasana runo ruhu rwo hejuru, no kubona umusaruro biba bigoranye, kuko hari amavuta amwe namwe niyo wakoresha amacupa 100 adashobora kugukorera igihe cyose utari wasana uruhu rwo hejuru. Ibi byose mubwiye ubonye ko igiciro kitari kuri liste y'uburyo amavuta yawe azaguha umusaruro. Niyo mpamvu ku kijyanye n'igiciro rwose, niba amavuta atari meza ntabwo ari meza, ntabwo igiciro kizatuma ayo mavuta aba meza. Ikintu ugomba kumenya ni uko actives, ama ingredient dukoresha mu mavuta ni yayandi, ntabwo ahinduka. Ntabwo retinol izahinduka ngo nuko product ihenze, ntabwo niacinamide akagafu dukoresha muri product ntabwo kazahinduka ngo nuko price ihenze. Ntabwo vitamin C, ascorbic acid izahinduka ngo nuko iyi product ihenze. Oya, ego ingredient zishobora guhenda, gusa nanone hari igihe product ishobora kuba ihenze indi ihendutse ingredient ari zimwe. Amavuta menshi akoresha actives zimwe kandi zigakoreshwa ku kigero kimwe, uburyo azagera ku ruhu rwawe akaguha umusaruro ari bumwe. Methode bakoresheje ari zihuye n'iza product runaka. Icyo bahindura gusa ni packaging, bagahindura n'izina, nta kindi. Uruhu rwawe ntabwo rushobora kumenya ngo amavuta wakoresheje arahenze cyangwa arahendutse, ahubwo uruhu rwawe rushobora kumenya ngo iyi product ukoresheje iri muri higher molecular weight. Twarabibonye ko higher molecular weight itajya yinjiramo imbere mu ruhu, ahubwo lower molecular weight niyo yinjira imbere mu ruhu. Urugero nk'amakreme y'amacollagen amenshi ntabwo yinjira mu ruhu, ariko hari umuntu uyikoresha ngo ashaka kongera collagen, kandi collagen iba muri dermis mo imbere. Tureba isomo rya collagen twarabibonye ko izi kreme bisiga nta kindi zitanga, ntabwo zitanga collagen nk'uko benshi babizi. None ikindi, uruhu rwawe rwita kuri pH y'ama product ukoresha. Niba ukoresha isabune ifite pH iri hejuru, uruhu rwawe ruzangirika, uruhu rwawe ruzakora amavuta menshi, amavuta amwe namwe azakwanga. Niyo mpamvu ari byiza kwita kuri pH, ukita cyane ku isabune ukoresha niba ifite pH yo hejuru, cyane cyane ukareka ama bar soap ukajya ku masabune aya ngaya asukika y'amazi, ama cleanser, face wash, ibintu nk'ibyo. Naho ama bar soap azajagaraza pH yawe, ubona umusaruro ari ntawe. Ikindi uruhu rwawe rwitaho ni concentration runaka, ariko ntabwo uruhu rwawe ruzamenya ngo iyi ni brand runaka, ntabwo ruzita ngo kuri social media aya mavuta bayavuga ibigwi. Oya, ni ryari product zihenze zimaking sense ku buryo wavuga ati iyi product rwose ni sawa. Ntabwo kuba product ari nziza bivuze kuba iri mu cupa ryiza igaragara neza. Hoya, ahubwo ni ya product bisiga ukabona uruhu rwawe rurayakiriye, uruhu rwawe rurayikunze,
texture ni nziza, ntabwo ari amavuta aremereye, ntabwo ari amavuta atinjira mu ruhu. Umuntu uri sensitive arayakoresha ntagire ingaruka mugiraho, naho kuyakoresha kubera ko yamamaye cyangwa arimo ibikaze byinshi ntabwo ari byo. Amavuta ahenze impamvu aguha umusaruro ni kwa kundi uruhu rwawe rwayakunze, ajyanye na skin type yawe, uhozaho, rutine ihoraho, ntabwo akwizeza ibitangaza. Consistency ni ingenzi kurenza igiciro cya product runaka, kuko uko uhozaho ni nako result wifuza uzibona. Uruhu rwiza ntabwo rukenesha nyirarwo, ahubwo kugira uruhu rwiza ni ukugira ubumenyi ku mavuta, ni ukugira ubumenyi kuri skin care. Ubutaha tuzareba kuri skin cycling. Skin cycling ni uburyo ki ukoresha ama exfoliation n'ama retinol, ukagenda unyuranya ugira umunsi wo kuruhuka. Tuzareba niba koko ibyo bintu bikora, niba koko bitanga umusaruro, ninde ubisabwa, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ntuzacikwe.